ndabashubuja aho muri hose nizere ko mumeze neza nanjye meze neza cyane amazina yanjye nitwa Afia mu Rutasibo uyu munsi tugiye gutegura amandazi amandazi rero ategurwa ku buryo butandukanye uyu munsi uburyo nahisemo kubereka ni amandazi ateguwe hifashishijwe yawurute reka rero dutangire nimujye kure iyi ni farine ifarini turakoresha ibikombe bitatu bitoya cyangwa se amatasi atatu hanyuma iyi ni isukari isukari nakoresheje ibiyiko bitatu binini uyu ni umusemburo baking powder turakoresha ikiyiko kimwe iyi ni yawurute turakoresha amagarama 150 kano niko kangana hanyuma aya ni amagi abiri amagi mabisi ubundi dukoreshe n'akunyu gakeya wafatisha intoki ebyiri tuze gukoresha na vanira si ngombwa kuyikoresha ubaye utayifite wayireka ntabwo ari ngombwa cyane ya yawurute nabanje ndayishyushya ngiye kongeramo isukari ubundi mbivange nimara kunoga nongeremo na ya magi nkomeze mbivange impamvu nashyushye ya yawurute ni ukugira ngo amandazi yacu ataza kwanga kubyimba ngiye kongeramo na ya vanira ndashyiramo udutonyanga tubiri si ngombwa vanira ubaye utayifite wareka kuyikoresha nta kibazo ubundi tugume tuvange hanyuma twongeremo bya bindi byose bisigaye ifarini umusemburo ndetse n'umunyu tubivange nabyo maze kuvanga ibyo turi bukoreshe byose rero tugiye gushyushya ipanu dusukemo amavuta yacu turayareka ashye ariko ntabwo turi bureke ngo ashye cyane kugira ngo tutaza gushiririza dutangire dushyiremo ya mandazi yacu tuze kwibuka kujya tuyahindura kugira ngo ataza kudushirirana kandi tuze kwibuka guteka ku muriro uringaniye yashyiramo rero ababona nta shepu afite ariko uko agenda abyimba murabona ko ari kugenda asa naba uruziga amandazi yacu yahiye kandi arasa neza cyane murabona mo imbere arasa neza cyane ndizera ko mwayakunze ndabashimiye kuba mwabanye nanjye
ndizera yuko namwe muzayategura kandi abantu batarakora subscribe nabashishikariza kuyikora kugira ngo mujye mubona video nshyashya mba nashyizeho. Urakoze cyane, naho utaha. Bye bye.